mbere na mbere y'umwijima w'ibihe by'ubuhege n'ubutaratozi kugera mu bihe byo gucunga amabuye n'ubukorikori kw'inyokomuntu na nyuma cyane y'ibihe by'impinduramatwara y'ubuhinzi y'inganda na siyansi. Niba twemera ko turi mu kiragano gishya cyatumye isi iba nk'umudugudu, tukemera ko ubwenge n'ubumenyi ari imbaraga yageza umuntu ku byo yifuza. Iyi ni Inkorane TV, tubamenyesha ibyo mutazi tukabibutsa ibyo mwibagiwe. Kuri twe ubwenge burarahurwa. Reka twongere tubaye ikaze mu nzira njyabukire. Turizera ko mukomeje kunguka ubumenyi bw'ingirakamaro mu nzira yo kwitandukanya n'ubukene no kwihuza n'ubukire. Nk'uko mumaze kubimenyera, turacyari kumwe n'umwanditsi Robert Kiyosaki mu gitabo yise Rich Dad Poor Dad. Muri iki gice cya cumi turakomereza nanone ku isomo ry'imisoro n'imikorere y'ibigo rutura bituma abakire bakwepa imisoro nk'uko twaritangiye mu gice cyabanje cya munani. Robert akomeza agira ati: niba mubyibuka neza, muribuka ko nize isomo rya mbere mfite imyaka 9 gusa. Muribuka kandi ko nyuma y'igihe gito ntangiye kwigishwa na Data Ukize. Hari igihe nasabwe kwicara umwanya munini ntegereje Data Ukize kugira ngo nganire nawe. Icyo gihe yaranyirengagizaga ku bushake kuko yashakaga kunyereka ubudahangarwa afite. Ibyo kandi yabikoze anshishikariza guharanira kugera kuri ubwo budahangarwa n'ubwigenge nanjye. Igihe cyose twamaze nyigisha yakomezaga kunyibutsa ko ubumenyi ari imbaraga, gusa akambwira ko iyo bigeze ku mafaranga bihinduka ibindi kuko bisaba ubumenyi bwa nyabwo bukwiriye kugira ngo uyacunge neza kandi utume yikuba inshuro nyinshi cyane. Yakunze kumbwira ati: nukorera amafaranga uzaba uhaye ubwo budahangarwa n'ubwigenge abukorera, ariko niwikorera ubwo budahangarwa uzabwigumanira. Ati: kandi iyo udafite ubwo budahangarwa, isi iragusiragiza igakomeza kugukoza hirya no hino. Ni kenshi cyane Data Ukize yakomezaga kutwibutsa njye na Mike ko umuzigo wa mbere twikoreye atari umukoresha ahubwo ari umusoresha. Ati: umusoresha azakomeza kukwaka menshi n'umwemerero. Nabonye rero ko isomo rya mbere ryatwigishije ko abakire badakorera amafaranga ahubwo amafaranga bakorera aricyo ryatwigishaga. Ryadushishikarizaga ko dukwiriye guharanira ubudahangarwa n'ubwigenge mu by'umutungo. Ati: nukorera abandi uzaba ubahaye ubwo budahangarwa, ariko niyo wikorera uzaba wibitseho ubwo budahangarwa kandi ubukoresha mu nyungu zawe bwite. Ubwo rero yadushishikarizaga kudakorera amafaranga ahubwo tugatuma amafaranga dukorera. Yashakaga ko ubwo budahangarwa tubugumana, bityo bikaturinda gusiragizwa n'ubuzima. Ati: niba nta bumenyi ufite bizoroha kugushyingura, ariko niba usobanukiwe ibi uzaba ufite amahirwe yo kugira ibyo wemera n'ibyo wanga. Iyo ngo niyo mpamvu Data Ukize yishyuraga amafaranga menshi umucungamutungo n'umunyamategeko b'abahanga. Nubwo yabishyuraga menshi, ariko yabaga ari make cyane ugereranyije n'ayo yari guha Leta. Muri make icyo nakuye muri iryo somo ni irigira riti: ubumuhanga bizakurinda gusiragizwa n'ubuzima. Yari azi amategeko kuko yari umuturage ukunda kwita ku mategeko. Yabonaga rero umuntu utazi amategeko burya bihomberamo. Ati: iyo uzi ko ufite ukuri ntiwagira isoni zo kurwanira uburenganzira bwawe. Data wize cyane we buri gihe yanshishikarizaga gushaka akazi mu bigo binini by'ubucuruzi. Yakundaga kunshishikariza kumenya indangagaciro zigenga abakozi bo muri bene ibyo bigo, akambwira ko bameze nk'umuntu uzamuka ingazi. Nyamara nawe ntiyabyumvaga. Ntiyumvaga ko kubikora ni ari ugukungahaza umukoresha, kandi ntaho bitandukaniye no kunshishikariza kuba inka nini kamwe amata menshi ariko ntagire icyo ayimarira.
Hari igihe nabwiye data ikizi inama data wize cyane yangiraga maze aratangara cyane arumirwa. Ati aho kurira ingazi y'abandi se, ahubwo kuki utaranira gutunga ingazi yawe bwite? Nyamara nkiri muto sinumvaga rwose icyo data ukizi yabaga ashaka kumbwira ubwo yanshishikarizaga gutunga ikigo kinini cy'ubucuruzi cyanjye. Cyari igitekerezo cyumvikanaga nk'ikidashoboka kandi binateye ubwoba. Nubwo numvaga nshimishijwe cyane n'ibyo bintu, ariko kubura ubunararibonye kwanjye kwamberaga imbogamizi yo kumva neza uko byamera ndamutse nkuze ngatunga ikigo cyanjye kinini cy'ubucuruzi. Icyumvikana hano ni uko iyo ntaza kugira data ukize ngo ampugure, mba narakurikije inama za data wize cyane. Inama za hato na hato za data ukize nizo zatumye nkomeza kuzirikana ko ngomba kwigwizaho imitungo yinjiza amafaranga. Ubwo nari mfite imyaka 15 na 16 nibwo nabonye ko byanze bikunze ntagomba gukurikiza inama za data wize cyane. Mu by'ukuri sinari nsobanukiwe uko nzabigeraho, ariko rero numvaga ntashaka kugendera mu cyerekezo abanyeshuri twiganaga bari barimo. Icyo kandi ni icyemezo cyahinduye ubuzima bwanjye bwose. Icyakora ubwo nari ngeze mu kigero cy'imyaka 25 nibwo numvaga impanuro za data ukize zigenda zisobanuka muri njye. Icyo gihe nari nararetse gukorera kimwe mu bigo bikomeye naratangiye gukorera ikindi cyitwa Xerox. Mu by'ukuri ninjizaga amafaranga, ariko iyo narebaga ku mushahara nakubitwaga n'inkuba. Ayo bankataga yabaga ari menshi, kandi rero uko nakoreraga menshi niko nayo bankataga yiyongeraga. Uko nagendaga ndushaho kubyumva no kugira uburambe mu kazi, niko bakoresha banjye banzamuraga mu ntera bakananyongeza imishahara. Byasaga nk'aho ari byiza, ariko buri gihe numvaga ijwi rya data ukize rinyongorera rimbaza riti, ninde uri gukorera? Ninde uri kugira umukire? Ibyo ukora ninde byungura? Mu mwaka w'1974 ubwo nari ngikora Xerox, nashinze ikigo cyanjye cy'ubucuruzi, ntangira ubwo kwerekeza umuhate wanjye wose kuri business yanjye. Icyo gihe nari mfite imitungo mike cyane ishobora kubyara amafaranga. Cyari igihe rero cyo kuyongera. Imishahara nahembwaga n'uburyo bayakataga cyane, ariko byatumye mbona neza ishingiro ry'ibyo data ukize yakomezaga kunyigisha mu myaka yari yabanje. Nabonye uko byari kuzamerera mu bihe biri imbere iyo nza gukurikiza inama za data wize cyane. Nanabonye kandi ko bakoresha benshi bangaga ku bushake kugira inama abakozi babo ngo berekeze umuhate wabo kuri business zabo ubwabo, kuko babonaga ko byababera bibi. Nyamara njye siko nabibonye, kuko kwerekeza umuhate wanjye wose kuri business yanjye byatumye nanakora neza akazi ko muri Xerox, kuko nari mfite intego. Narazindukaga cyane ngakora cyane kugira ngo hatagira ifaranga rincika kandi nkeneye menshi yo gushora muri business yanjye. Icyo gihe Hawaii yarimo izamuka cyane kandi habonekaga amahirwe menshi y'ubukire ku muntu wese wabishakaga. Uko narushagaho kubona ko turi mu ntangiriro z'iterambere rya Hawaii, niko narushagaho kugurisha imashini nyinshi za Xerox, hanyuma uko ngurisha nyinshi nkabona amafaranga menshi, uko mbona menshi nkarushaho kugabanyirizwa ayo bakata. Byari ibintu bitangaje cyane, kuko nashakaga cyane kwivana mu mutego abakozi benshi baguyemo, nkashora menshi azabyara menshi mu gihe kiri imbere. Nyuma y'imyaka 4 gusa nari ndi mu bacuruzi 5 ba mbere bacururiza iyo kampani ibintu byinshi. Mu yindi myaka 3 yakurikiyeho
nari ndi kwinjiza menshi mu kigo cyanjye gikodesha amazu kurusha yo nahembwaga muri Xerox. Uko ninjizaga menshi avuye mu mitungo yanjye yinjiza amafaranga, niko narushagaho kugura indi mitungo, ariko ku rundi ruhande nkanayakoresha niyitaho. Icyo gihe impanuro za data ukize zarushijeho kugira ishingiro. Mu gihe kitarambiranye, amafaranga nungukaga mu mitungo yanjye ibyara inyungu yabaye menshi, ku buryo icyo gihe ikigo cyanjye cyanguriye imodoka yo kugendamo. Bagenzi banjye twakoranaga muri Xerox ntibabyumvaga, ahubwo bibwiraga ko ayo nyiguze ari umushahara mpembwaho. Ariko siko byari bimeze. Ayo nahembwaga nayashoraga mu mitungo ibyara inyungu. Ayo mafaranga yanjye nashoraga yarakoraga cyane akabyara andi. Buri dolari nashoraga mu mitungo yinjiza amafaranga ryabaga ari umukozi mushya, rigomba gukora cyane ngo ribyara abandi bakozi benshi, maze babashe kubonera boss ibyo akeneye byose. Kuva ubwo natangiye gukora cyane kuri Xerox. Gahunda nari mfite yari yo gukora cyane. Nkoresheje isomo data ukize yanyigishije, nagombaga kwikura mu mutego w'injangwe n'imbeba. Byose rero nabigezeho kubera impanuro n'ubumenyi ku mikorere y'amafaranga nungutse kuri data ukize. Rwose iyo ntaza kugira ubumenyi ku mikorere y'amafaranga, njye ntanatinya kwita ubuhanga ku mafaranga. Ubu urugendo rwanjye rwo kugera ku bwigenge mu by'ubutunzi ruba rwararushijeho kuba rubi cyane. Uyu munsi mfata igihe kinini nanjye nkabyigisha abandi ngo nabo bibe byabagirira akamaro. Nkunda kwibutsa ko ubuhanga mu by'ubukungu buri mu nguni enye, arizo icungamutungo, ishoramari, gusobanukirwa isoko, hanyuma iya kane ikaba gusobanukirwa amategeko. Icungamutungo ni ukumenya imikorere y'amafaranga n'ubushobozi bwo gusoma imibare n'inyuguti. Ubu bushobozi rero ni ingenzi cyane ku muntu wese ushaka kubaka ubwami mu by'imitungo. Kandi kugira amafaranga menshi ni kubusabwa kurushaho kubyumva cyane, naho ubundi iyo bitabaye gutyo wisanga warahirimye mu manga. Ibi rero bikorwa n'igice cy'ubumoso cy'ubwonko. Ubumenyi ku mikorere y'amafaranga ni ubushobozi bwo gusoma no kumenya inzira y'uko amafaranga yinjira n'uko asohoka, bikagushoboza kumenya imbaraga n'intege nke za business. Inguni ya kabiri ni ishoramari. Ishoramari rero ni ubugenge bw'amafaranga abyara andi mafaranga. Ubugenge busaba imipango no gukurikiza inzira ya nyayo cyangwa formula yagenwe. Ibyo rero bibarizwa mu nshingano z'igice cy'ubwonko cy'iburyo, aricyo kinahanga cyangwa se kikarema ibishya. Inguni ya gatatu niyo gusobanukirwa isoko. Ubu nabwo ni ubugenge bw'umusaruro n'abaguzi. Ibikenerwa n'uko biboneka, aho bukeneye kumenya neza inguni zose z'isoko arizo zigengwa n'amarangamutima y'abaguzi. Ibyo bikiyongera ku miterere y'inguni z'ibanze z'ubukungu n'ishoramari. Aho uribaza uti, ese iri shoramari ryagira akamaro muri iki gihe hagendewe ku miterere y'isoko? Igisubizo ubonye nicyo kikubwira icyo gukora. Hanyuma rero inguni ya kane ni ugusobanukirwa amategeko. Niba mubyibuka neza, mu gice cyabanje twabonye ko ibigo by'ubucuruzi atari ikintu gifatika, ahubwo ko ari inyandiko zemewe n'amategeko zikemezwa n'ikigo runaka cya Leta. Buri kigo cy'ubucuruzi kiba gikeneye ubumenyi buhambaye mu icungamutungo, ishoramari n'isoko kugira ngo gitere imbere. Gusa umuntu usobanukiwe imikorere y'imisoro n'uburyo ibigo binini by'ubucuruzi bikomorerwa imisoro imwe n'imwe kurusha ibigo bito n'ababikoramo, baba bakire kurusha abandi. Ntibitandukanye n'itandukaniro riri hagati y'umuntu ugenda n'amaguru n'undi ugenda mu ndege. Gusa
ikinyuranyo kigaragaza cyane mu by'ubukungu bw'igihe kirambye. Dore aho bitandukaniro. Inyungu za mbere ibigo binini bigira zishingiye kuba zemererwa kwishyura ibyo bikeneye mbere y'uko byishyura imisoro. Ibi rero ku bakozi ntibishoboka kuko icya mbere babanza kwishyura ni imisoro. Aho rero niho uburyohe bwabyo buri. Abakozi barakora bagahembwa, ariko Leta ikabanza gukuraho imisoro mbere y'uko bahembwa, bagahembwa asigaye. Mu gihe ikigo kinini cyinjiza amafaranga kibanza gukemura ibyo kigomba gukemura byose, hanyuma kigasora ku yo gisigaranye. Iri rwose ni rimwe mu mabanga akomeye abakire bazi kandi babyaza umusaruro cyane. Ibi wabyumva yagira ngo biragoye, ariko siko biri. Icyo ubusabwa gusa ni ukugira ikigo gitanga umusaruro wiyongera mu buryo bugaragara. Nk'urugero, iyo ufite ikigo kinini, igihe cy'ikiruhuko cyawe uhawe ku kazi ushobora kugikoresha mu nteko nkuru y'ubuyobozi bwacyo cyangwa se Board of Directors. Icyo gihe ibyo ukoresha byose birimo esanse y'imodoka, ibyo kurya n'ibindi byose byishyurwa n'ikigo ukorera kandi uri gukora ibiri mu nyungu za business yawe. Ibyo biba bikozwe mu buryo bwemewe n'amategeko, nta misoro bisorera kandi bigakorwa neza mu buryo bukungura. Inyungu za kabiri ziboneka mu buryo bukurinda ibyoni. Turi mu isi y'abanya mwigendaho no kwikubira, aho buri wese aba ashaka agace k'ibyo wagezeho. Abakire bakunda guhisha imitungo yabo, ahubwo bagakoresha imitungo y'ibigo bakorera nk'amamodoka n'ibindi, bakarinda ibyabo. Niyo habayeho kubisuzuma, babona abantu ku giti cyabo bafite ibintu runaka nk'amamodoka, ariko bakabona abakire nta kintu bafite. Bagenga buri kintu ariko nta na kimwe kibagaragaraho. Mu gihe abakene bo baharanira gutunga buri kintu, ariko bakisanga bitabahira kuko Leta ziba zibibakuraho umusubirizo, hakiyongeraho n'abandi bantu baba babishakaho bya hato na hato. Ibyo nk'uko twabibonye ubushize, babyigiye mu nkuru ya Robin yo kwambura abakire ibyo bafite bigahabwa abakene. Mu by'ukuri gusobanura uko bashinga ibigo by'ubucuruzi intambwe ku ntambwe sizo ntego zatumye nandika iki gitabo, ariko ndizera neza ko umuntu wese uzabasha kwibwizaho imitungo yinjiza amafaranga wese azabona akamaro ko kugira bene ibi bigo vuba na bwangu. Nk'uko rero byumvikana, ubuhanga mu by'amafaranga n'ubukungu ni ihuriro ry'impano n'ubushobozi byinshi. Njye nkomeza gushimangira ko ari ihuriro rya ziriya ngune enye twagarutseho haruguru. Kandi rwose niba wifuza kuba umukire, ukwiriye kwitondera no gusobanukirwa ziriya nguni. Mu ncamake rero, abakire bigwizaho ibigo binini by'ubucuruzi, binjiza amafaranga hanyuma bagakemura ibibazo byose bafite, hanyuma bagasora ku mafaranga asigaye. Nyamara abakozi bo bakora ikinyuranyo cy'ibyo, bo binjiza amafaranga bakabanza gusora, hanyuma asigaye akaba ariyo bakemuza ibibazo byabo. Niyo mpamvu nsoza iri somo ngushishikariza kwiga uko amategeko arengera ibigo by'ubucuruzi, ibigo byinjiza amafaranga na za business. Nk'uko byumvikana, izo ni inama za Robert Kiyosaki atanga nk'uko yazigiye kuri Sukize, akazisuzumira mu buzima bwe bwite, akazitugezaho mu gitabo yise Rich Dad Poor Dad, natwe tukazibagezaho hano ku muyoboro ubamenyesha ibyo mutazi ukayibutsa ibyo mwibagiwe. Ubutaha tuzakomereza ku isomo rya gatanu Kiyosaki yise ngo abakire bakora amafaranga. Tuzakomeza kureba uko abakire babigenza. Ni kuwa mbere utaha nk'uko bisanzwe, ntimuzacikwe. Twebwe turi inkorane.